umunsi ntazibagirwa, umunsi ugurutse umutima wanjye nkaba umucakara w'urukundo rwawe, nikoreye umutwaro mpita ibitugu, uburemere buruta kwikorera urusyo. Nyamara niwo munsi nibwiraga ko mbonye urumuri, umutima wanjye usakaye umucyo, numvaga akamwenyu kagiye guhora ku minwa yanjye. Nicyo gihe numvaga ko mbonye amahirwe asobetse imigisha, igihe cy'ibyishimo n'umunezero mu buzima, nkibagirwa iby'ahahise gasatira iby'ahazaza, tugasasa inzobe twembi, tugaterana by'abakundana, byarimba tugatarama, byo kigira abacyuye urukundo. Wahoze uri umwiza kuri njye, iminsi iratera, dutana tudatonganye, yewe tudasiganye, dusigara dusa n'abasangiye isano y'ubucuti, ukaduhuza nta mwiryane, usibanganya inzira ebyiri twaciye, tukarenzaho tugasabana, yewe n'uhunikira bukamusasira agasinzira. Oya yewe, reka sinabyirengagiza, kubyibagirwa byaba ari inzozi. Nibagirwe n'urukundo wampaye, warampaye sinkunenga, warantoje singupinga, twasangiye byose ntacyo nkinga, iwawe ngahora nisanga, uwanjye ukaza utikanga, nta mususu nta gususumira nta gihunga, umutima urikuba urikubira. Erega wari umwiza kuri njye, uwarezwe neza, uwatojwe byose n'ababyeyi be. Sinjya nibagirwa uwo munsi, umunsi nabonye ku kazuba, umunsi numvishe akayaga gatamye, umunsi umwijima wuje urumuri, umunsi umutima wanjye wateye ituze, umunsi inseko yuje ibitwenge, umunsi inzozi zanjye zabaye impamo. Yewe wari umunsi udasanzwe, nubwo iminsi yasiga ahura, nabonye itandukaniro ryayo. Nabonye ishusho y'urukundo, nabonye uburyohe bwarwo, numvise uburibwe bwarwo. Sinasibanganya inkovu zarwo, sinakwibagirwa ibikomere byarwo, sinakwisaranga imbere yarwo, nta n'icyo nahindura mu byarwo. Iminsi yaratambutse, ibihe biha ibindi, imvura iragwa, izuba riracana, urukundo ruracangana, ntirwikunda rurasaranganya, rwirengagiza igihango, rwibagirwa inkomoko, rusibanganya ibimenyetso. Gusa wari umunsi udasanzwe. Uwo munsi nawushyizeho ikimenyetso, nawushinzeho ibuye ry'urwibutso, nuwibuka ujye ugutera ituze, uturamu tureze, utere intambwe ujya imbere, ugane bukuru mu bajyanama. Uhanura itetero ry'abato, ubatoze urukwiye, ubahunze ururyarya, ubasomera inkuru nziza, uzababwira iby'uwo munsi, umunsi udasanzwe, umunsi ugurutse umutima wanjye. Impabe z'urukundo, abashegeshwe narwo, abarwitoreza, abo ruhiriye, abarurambanye, mwese mbatuye impumeko. Muhumeke amahoro, mutarame by'abakundana, mubane mu rukundo, ariko kandi ruzira amacenga. Umucyo uhora ucyamiye imitima yanyu. Levi Scott.